Tembamo iki kibazo cyaje nate namwishyura. None ari kugira ati nago ushobora kujya mu nzungu gira icyo uteka nubwo kabaraga kuma kumwana. Umwana wanje buraye. Aba namwe mu baturage bo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Kanyinya aho bavuga ko banyina amazu batuyemo bakomeje kubahoza ku nkeke babaka amafaranga y'ubukode bw'amazu yabo ko ubu batari kubasha kubona aho bakura amafaranga mu gihe bari gukurikiza amabwiriza yo kuguma mu rugo mu rwego rwo kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya coronavirus nk'uko babivuga. Ndumva ngo nyiri inzu ngembamo iki kibazo cyaje nate namwishyura. None ari kugira ati nago ushobora kujya mu nzungu gira icyo uteka nubwo kabaraga kuma kumwana. Umwana wanje buraye. None insinga yazikase n'umuriro yawukuyemo. Amaze kuwukuramo avuga yuko ibyiza yateramo insina. Icyo cyorezo ngo siwe wakizanye. Ubwo rero mugomba kutubariza uburyo tugomba kubana abanyira amazu kuko batumereye nabi. Kuko turanashonje. Kandi turanashonje. Kuko ntabwo umuntu azaza kubaza ifu y'igikoma cy'umwana nayo wari umukarane nta n'ahantu ugira ukora na 200 nta nayifite nyiramazu we ni ukuvuga ngo arakubwira ati wowe ntago uzajya njyewe ntariye byo kumbwira ngo njyewe ngo amafaranga y'inzu ngo ntabwo ugomba kuyama ngo ntabwo bishoboka ndetse twebwe turayatanga tuyakuye hehe ko imirimo twakayakuyeho twe twanyarukaga tugatera n'icyo kiraka kugira ngo tubone tubishyura. None tukaba twarahagaritswe kubera icyorezo cyaduteyemo ko ari icyorezo kitureba twese twabigenza gute ugasanga aragusakuriza byavamo n'iki no kuba mwaserera arakubwira ati niba ubuze amafaranga nzira mu nzu nta n'ikindi nta n'amagambo menshi n'uruga. Bakomeza bavuga ko bagakwiye kwihanganirwa muri ibihe byugarije isi muri rusange bikabanza bikarangira bakazabona kubarirwa kuko cyari ikibazo rusange. Gutangira kutubarira nibura iki cyorezo cyarangiye uko babihanganira iki cyorezo kikabanza kikarangira cyamara kurangira bagatangira bakabara bakabona kubishyura wenda bakagerageza bakareba uburyo bababumvisha yuko natwe batworohera kuko ashobora gukora mu rwo rugi kandi agasanga naburaye ugasanga avukiye ikibazo kirekire kandi atari byiza kubera iki cyorezo cyaje ari cy'abantu bose akishyuza nyuma y'iyo ndwara nabo bakihangana uko twihanganye. Kuko natwe turi kwirirwa mu nzu ariko uririrwa mu nzu akazuru yakabara rusunitse ngo uratetse ngo utetse igikoma cy'umwana ngo nawe muhe kandi nawe wenda ari umuntu wagufunguriye nako gafuka umunsi. Ibi bibaye meya w'umujyi wa Kigali Rubingi Saffridance asabye abafite amazu bakodesha muri Kigali kumvikana n'abakiriya babo muri ibihe igihugu gihanganye n'icyorezo cya COVID-19 giterwa na coronavirus. Nubwo bamwe kuri ubu batabikozwa. Ni inkuru ya Janvier Semigabo, BTN TV i Kigali. Serivisi zatangwaga nazo zagabanutse. Bamwe muri abakozi baganiriye na BTN bavuga ko ngo kuba batari gukora ngo ari ikintu kitaboroheye. Uko niko babivuga. Umva imbogamizi zo zirahari ni nyinshi. Nk'ubu ngubu ibiryo nk'abasiribateri, ibiryo by'imirire, nk'umusiribateri kugira ngo ajye kuba yafata yafunda ubuzima bushyashya. Hari abasiribateri batari bafite n'uburyo batekaga mu ngo zabo, urumva nk'ubu ngubu birabagoye kugira ngo ujye kongera kwipima ugure kagaze no kubona uko uhaha. Hari n'abandi batari bafite n'utwo dusafuriya kugira ngo wenda abe yateka, ariko muri ubu ngubu rwose urabona ko biragoye. Urumva amahoteli yinjiza amafaranga ari uko yabonye abantu, natwe tugahembwa ari uko twabonye abo bantu. Urumva rero kuri iki gihe kuba amahoteli yarafunze ni ukugira ngo azongerane anafungure bizayasaba igihe kinini kugira ngo twongere tujye mu murongo. Rero urumva ko ni ikintu gikomeye kandi ntabwo yenda umuntu yagifata nk'ikintu cyamubayeho wenyine, ni ikiza cya buri muntu. Ariko leta nayo igomba kubitekerezaho kuba abantu bari mu rugo ntibakora, n'icyizere cyo kudasubira mu kazi vuba. Birumvikana ko niyo barabitse amafaranga angana ate, niyo barabitse ibingana gute kubirya udasubizaho, urumva ni ikibazo. Nkurunziza Jean de Dieu ni umwe mu bagabanije abakozi muri hoteli ya Silent. Aha arasobanura impamvu yatumye nka ba nyiri aya mahoteli bagabanya abakozi. Rero ntabwo twabakoresha, nta kazi gahari kuko kugeza uyu munsi ibintu byinshi twarabihagaritse. Nk'ubwo yaba sauna ntabwo zikora, gym ntizikora, abafite swimming pool ntabwo zikora. Kugeza uyu munsi abantu dushobora kubona ni abashobora kuryama kandi nabo ntabahari.
ugasanga rero mu byukuri ibijyanye n'amahoteli byo ni sekiteri igaragara yuko yagize ikibazo mu byukuri nubundi abakozi bagiye twarabahembye twabahaye amafaranga ariko biramutse bifashe igihe kirekire birumvikana nubundi urumva babura akazi kuko uhemba umuntu kubera ko yakoze ariko kugeza uyu munsi kuba baragiye nibifata igihe gito tuzakomeza tubahembe byo nubundi twabahagaritse igihe gitoya akazi biramutse birangiye mu gihe gitoya bazagaruka cyane cyane ko na leta yashyizeho ibyumweru bibiri kariyo niyo gahunda ihari nibirangira bigaragara ko ari umurongo byafashe tuzabagarura kandi nibinagaragara yuko byafashe n'igihe kirekire dukomeza kuvugana nabo twizera kuko n'abakozi bacu twizera niyo byafata n'umwaka twabagarura kuko n'undi dukeneye abakozi kandi bakora neza urunziza komeza asaba leta ko yagira icyo yakora ngo kuko kenshi bakora bifashishije ibigo by'imari bityo ngo kwishyura ibigo bikaba bitaboroheye mu byukuri serivisi zacu dukora z'amahoteli tuba dukorana n'ibigo by'imari biragaragara rero ko mu bijyanye no kwishyura ni ikibazo gikomeye cyane ariko turimo turakurikira amakuru yaba atangwa na Benere ndetse n'ibigo by'amabanki batubwira ko tugomba kubegera tukavugana bakabashobora kudufasha mu buryo bwo kuba baduhagarikira mu buryo bwo kwishyura ariko ikigaragara cyo ibijyanye n'inguzanyo ibijyanye no kwishyura ibijyanye ndetse no guhemba n'abakozi muri rusange ni ikibazo kirimo kigaragara rwose mu buryo buboneka ko ari wese ukora ino business ijyanye n'ubukerarugendo abanyamahoteli muri iyi ntara y'Iburasirazuba bavuga ko umubare w'ababaganaga wagabanutseho Yusufu ubona bagenda Mugiye ministeri ifite ubucuruzi mu nshingano yasohoye itangazo rigaragaza ko abagura cyangwa se abakiriya bajya ku maduka no ku masoko atandukanye kugira ibyo bahaha hari ibiciro ntarengwa bagomba kubahiriza ari abacuruzi ntibabizamure ndetse n'abaguzi ntibabijye munsi kimwe n'ibiro ntarengwa bagomba kugura abo mu karere ka Bugesera mu isoko rya Nyamata twatembereye twasanze abacuruzi ibiribwa ngo bizamurira ibiciro uko babonye Uyu numwe mu baturage twaganiriye warufasha agafuka kayitahiye avuga ko ntacyabonye cyo guhaha ngo bakire baraza bakabigura byose ariko kandi ngo nabo bakagombye kubaho bakibaza uko bisabo bikabayobera Ni kimwe nuko kandi ngo ari abandi bari kugaragara nabo burize ibiciro uko babonye ubundi ngo kujya guhaha ugasanga birababangamiye bakibaza imibereho yabo ikibazo cy'inzara bitewe n'uko abakire bagurira rimwe abakene twaza kubigura tukabura icyo twafata bitewe n'uko burije ibiciro kugira ngo babitange ubwo nyine harimo abo bajogora ukabona barabikwimye undi yaza bakabimuha bitewe n'uko n'ibiciro byihanitse abagura byinshi nibo babiha Umwebwe abagura bike ni nk'icyubuze. Abagura bike yambuza kawunga. Kawunga gahise kurira no kutabona nyine ni ikibazo. Gekere ku muntu twarira rimwe ibintu byinshi. Eh kuriye kageze kurangahe? Ubu nyine ibiro bitanu n'ibihumbi bitatu biri cumi n'itandatu kandi ejo bundi kaguraga bibiri na magana atatu ako ibiro bitanu. Nyine kageze kurangahe? Kuri bitatu. Mhm. Ubu rero ni iminsi ibiri burijeho. Mhm. Gore burije amafaranga ngana gutyo nk'umuntu w'umukene uvuye kuyashaka nyine ni ikibazo kuko ntibaguha dukeye bashaka umuntu utwara ibintu none se ministeri yarayigaragaje ko nta muntu ugomba gutwara ibirobenze bitanu bitatu cyangwa icumi bitewe n'icyo kugura none ntabwo biri kubahirizwa ntabwo birimo kubahirizwa Ibyazamutse nk'ibihe amakara yahenze ibiribwa byahenze biri kugura gute ibyahenze byavuye nko kurangaye bijya kurangahe amakara akadobo kavuye kuri abiri n'itanu kajya kuri magana none aho umuceri nawe harimo umwe wagiye uhenda nk'umutanzaniya ukugura cyane baguraga icyabiri na kawunga kuriye ibiro by'igicumbi ibiro bitanu bajyaga kugura ko minisiteri y'ubucuruzi n'inganda isaba abantu kutazamura ibiciro hano ntabwo babizi barabizi ariko batubwira ko impamvu aho barangura bari kugenda bakazamura ibiciro niba kiriya baraguze igiciro cy'umuceri pakistani amafaranga magana inani na mirongo itanu umucuruzi akagenda akavuga ngo ni igihumbi Ibi bihabanye n'amabwiriza ndetse n'itangazo ryashyizwe ahagaragara n'inzego zitandukanye harimo Minisiteri ifite ubucuruzi mu nshingano bitwaza ko ngo baba baranguye bibahenze ukibaza kuranga uruhenzwe cyangwa se gucuruza uhenda abaturage binyuranije n'amabwiriza ingamba
zafashwe na leta kuzirenga hejuru icyo bivuze n'ikigomba gukorwa bikakuyobera bivuze ko izi nzego zagombye guhagurukira iki kibazo kugira ngo abaturage bareke kuharenganira Celestin Ayirusha Maboko BTN TV mu Bugesera.